Ariko se nkawe Olga, iyo ubyutse ukajya kwanika matera uba wumva nta soni ufite? Wazajya kugura agashatsi kari makeya. Agasashe se nigeze ngutuma ugiye gukangurira cyangwa nakubwiye ko nkakeneye? Nese ubundi iyo uri kurara unihira usakuriza abantu uba wumva nta soni ufite. Ese iki gipangu cyose niwe rwunihiramo wenyine? Ataba wowe, si wowe tuba turi kumwe mu nzu. Erega mba ndi kubyumva nuko bari kubihakana. Tuba turi kumwe mu nzu. Ubundi se reka mbanze nkubaze ko waje kubangaha, waje kumviriza n'ibitakureba. Mana yanjye nkawe ubundi ubu ngubu. Se uri kwivugishwa ibiki ntaranavuga? Ibikariso byawe ujya kubyanika kandi hano hatari hariya hanze. Kandi umunsi umwe bakuyemo nk'ikintu bakagukubita nk'uruntu ukarwara nk'umutezi udakira nibwo uzabyemera. Ubwara umutezi bakubwiye se ko umutezi bagenda bakusanga ku mugozi bagashyiramo umutezi. Zana mbisubize hanze. Ujya ahandi ukaza ukawunyanduza ntuzavuge ngo umutezi ngo yavuze. Ahubwo abagabo mujya ahandi muba mwivuyemo. Wose ugiye he? Gihara mu nzu kwiborosa. Wowe uzajya ubyuka mu gitondo cya kare uri gutembera mu nzu hari akazi baba baguhaye. Ubundi se ko wabyutse ufashe matera mu ntoki? Iyo nyifashe se birakureba, icyo ni ikibazo ugomba kumbaza. Wayitambitse mu nzira vana. Nyine ibyo birakureba. Tandeba urabona utayitambitse mu nzira. Se bundi kubera iki ukunda guterana amagambo n'abantu bakuru? Ntabwo tuyateranye. Njye ndi kukubwira ibintu biri ukuri. None se ni ngombwa ngo ubyuke umbaza ngo kuki mbyutse mfite matera? Kandi nyine ndi kubona iri mu nzira kandi nkeneye kujya kwiborosa. Ndebe. Subaye iki? Mu cyumba cyanyu harava se? Kunzi ko nta n'imvura iherutse kugwa. Mwese kubizi ko nta mvura iherutse kugura ikubaza ubusa ubaza ibiki? Nese ubundi ni ngombwa ngo uyikoreho hari uwakubwiye ngo uyikoreho? Ko mbona ubundi umunwa wakuriye wagira ngo ubyutse wariye isabune. Subira mu cyumba cyawe uraba ujya kwiborosa. Wayimennyeho amazi? Subira mu cyumba cyawe ibyo ngibyo uraba ujya kubikora nyuma. Shamba barira. Ngo yivane mu nzira gawe. Ivane mu nzira mbona uko njya kwiborosa. Se ubundi njye nzajya mbyuka nterana amagambo nawe buri gihe. Cyangwa urajya njye kuyikwanikira. Nese ubundi ko numva umunwa wakuriye wayiteruye ukayijyana hanze. Njye njyana hanze. Niba wumva udashoboye kuntegereza ngo unyijyanire. Ibi bintu wagira ngo ibi bintu byabaye iki? Cyangwa sha Mana yanjye cyakoze ugira amagambo. Ubyuka urebuzwa ibintu bitakureba. Umuntu arakubwira ntiwumva, nimba umuntu azagukorera iki? Isasi mu rugo mba ngomba kubyuka ndeba ko ibintu bimeze neza nyine. Ahubwo bibaye byiza wasubira iwanyu kuko nsigaye mbona usigaye ureba n'ibintu bitakureba. Ndetse uwo ubyuka umbaza wowe iki cyanjye ku buryo ubyuka. Wowe kuki ubyutse uyitambitse hano mu nzu nyine niba utashaka ko mbibona iyo ujyana hanze ariko ndebera twajya surum ariko nawe urakabya. Ndakabya ariko ndakabya ubonye iki kidasanzwe. Ariko se iyo umuntu akubwira ibintu ntubyumve reka nkubaze. Basi mwagiye mu managahenge mwisinziriye. Njya kwifatira agatotsi nkajya ko Ukoze nkaho ubigambo byutse umbwira n'ibyiki. Nabajura nkarara nkagira ngo nabajura niba sa uyu janga unerwa gusinzira ntabwo iwanyu ntabwo hafite. Aha ikiri kunyura. Nyina inese yo ngana amagambo ugomba kubyukumbwira. Mukuru wanjye ngomba kwisanzura. Wisanzura uzi yuko nabishatse se utahaguma. Ibyo wari ubizi cyangwa nabyo nawe tureke kubeshya. Rero reka nkubwira ujye umenya ibintu ugomba banza utege amatwi banjoro ujye umenya ibyo ugomba kumbwira n'ibyo utagomba kumbwira sibyo kandi ujye ureba ikureba ibitakureba urebe hirya uri kumva hari uwakubwiye se ngo urare ubanguye ayo matwi cyangwa n'ibiki wari uri kumva nanjye nkajya numva nkajya wenda ni ibintu bari guhondera hirya cyane kumbe nanyumvira nawe ibintu uba warayutekereza wananiwe gusinzira ngo uri kumviriza. Oya ariko nagomba ndi kumviriza kuko ni se wajya unafataho basi ukareka gusakuriza abantu. Umva rero nkubwire nimba ushaka ko tubana neza uri kumva umenye amagambo ugomba kuvuga muri ako kanwa kawe cyangwa nzatuma usubira iwanyu. Ubu ugiye kubindenganyiriza. Ngo kubikurenganyiriza se nk'ubu ubwo bugambo ubyutse umbwira n'ubwiki. Ujye ufata agatambaro upfuke ku munwa ureke wowe umfatisha ku munwa. Wamfatisha ku munwa. Ese urantegeye kano cyangwa ndagutegeka? Nyine wowe ungira inama turangana. Oya ntabwo tungana ariko wibuke ko uzi n'ibindi abije utangiye kuzana agasuzuguro n'akaveyo ukagakabije sibyo? Uriya mugabo niba adashoboye kukubwira ngo usubire iwanyu ubwo ngiye nzasubira iwacu sibyo byiza? Oya si byiza. Nyine niba wumva utagomba kumenya ibyo ugomba kumbwira n'ibyo utagomba kumbwira. Nudasubira yongeye nzasubirayo. Goreba ukuntu iyi materi iri gutosa hano hasi. Iri kuhatosa ariko uyikari inzu yanjye. Ndebe akose nkawe reka nkubaze. Reba igipangu dutuyemo. Sibyo? Wabona usohoye materi iriho runo ruzinga. Nshimye ko uzi ko duturanye n'abantu benshi. Ubizi ute ko atari bo bavugaga? Urakubona se uyijyanye hanze kujya kuyanika umuntu ungana nawe. Se abantu se njye ndabatinya. Imyaka ingana nk'iyawe. Reka nkuba ahubwo reka nkugire inama wowe. Udushashi twarahindutse umva. Udushashi twarahindutse. Udushashi tw'iki se ubundi? Wakaguruka jya ukisasa. Nyine utwo dushashi uri kuvuga n'utwiki. Ese ko ngiye mu rugo nabonaga nyine nyinyara ku buriri ko batuguriraga amashashi bakorosaho gutya kujya tutanyara ku buriri. Njye se ndi umwana unyara ku buriri. None kandi materito sineze yatohejwe n'iki? Nta mazi se ninjye waje nyinyaraho, nta mazi wamennyeho. Ubu nshinga hejuru nguje kungira inama. Ariko nawe sindi kukubeshya pe, reba go kino gipangu nawe nyine. Ubundi se reka abantu bose batuyemo. Bamaze ngiye n'abantu ninya uri kumva kuko nta numwe umvomera utuzi. Ariyo mpamvu nawe nayerekare nkubwira ngo ugire bikureba. Ariko nabo rega baba bakeneye no kuruhuka baba basakurije. Nasakurije nde? Nyine nasakurije nde? Bano baturanye. Ndi kukugira inama ngo urabizi neza se ko nabasakurije? Tabasakuriza. Ubu se ko bari kuvuga ntabwo uri kumva ibyo bari kuvuga? Ndi kubyumva nyine niyo mpamvu ndi kukubwira ati kaba katimbuwe cyane ugasanga agaki se kaba katimbuwe. Se ubundi reka manze nkubaze. Umuntu uri mu mihango ubundi ibyo ngibyo biraba. Gukubitwa gusa karakubitwa ewa. Ubundi se ibyo bintu byo gukubitwa bikuye he? Aha rega ngeze mu mashuri makuru turabyiga. Mwiga ko gakubitwa. Nibyo mwiga? Tishaza aratwigisha ati karakubitwa wenda nese mu wa gatandatu urumva ku ishuri baratwigisha rero. Niyo mpamvu rero mba ndi kukugira inama gushyiraho n'akantu rega bari abantu baba bari kutubona imboga mu menyo. Njye nukajya ungira inama nabikubujije sibyo? Oya nawe. Kandi ibyo bakubonaho ni njye babibonaho ntabwo ari we babikubona. Erega sibyo rero nukajya ushyana kubyukuza kumbwira utuntu tw'utugambo tungana. Ariko icyubahiro nitesheje ni iki? Wakitesheje. Nese niba kubona ugiye kwanika amaterureshyi ko nguko. Nanjye ubwanjye natangiye kuntera utwo tugambo ubundi wamusubiza ngo iki? Namusubiza ngo iki? Namubwira ati rero dore ndi kumugira inama yo gusasa agashashi. None se ari njye nawe muri uru rugo ninde mwana? Ni njyewe. Babizi gute ko atari wowe wabusobyeho? Nabusobyeho se kandi ari wowe burara ariko nese mu cyumba cyanjye binjiyemo bazi matera ndaraho. Nese bo bayobewe ko inka zinuka n'ibi binagaza uko binuka barabiyobewe. Ase ubundi ibyo byose wabikuye he? Ahubwo ko numva wagira ngo bizikundusha. Nakubwiye ko nabyize. Nese baragenda kuri iyi matera bagende kwihumurizaho. Erega ukiso noneho ngiye ndi kumva nashyira agapfukamunwa neza neza neza. Nese ubu ngiye hari hanze nkaguhamagara ngo tuzongera gusoba ku buriri uzambona wavuga ngo ntago ari njye wabikoze ni wowe. Nabivuga nyine nese njye wajya kumbeshyira mu bantu numva. Nahita mvuga ati umwana ni rwonda sinyanyara ku buriri. Utambeshye iyi matera njye nyira. Reka nkubwire ahubwo neruza tuyijyane. Ariko uzi ko maje ahubwo ni wowe kumenyera. Njye mfata ibi bintu byuzuye hano mbisohore njye kubyanika. Nese waba icyo ubisohoye? Wabiteruye wowe nta maboko ufite ninjye waraye ibyicundeba. Sundire kamanze ngo baze ibyo ngibyo wajya kubibwira bene wanyu uri kuza kubimbwira kugira ngo ngufashe iki? Bene wacu saba yabinyaye. Nyine ko numva byakubanga ntago ari wowe wabiteye. Ko numva byakubangamiye wagiye ukabimubwira ukareka kuza kubimbwira. Niwe wabiteye. Uranyara ku buriro warangiza ukanzana huga tonde nze nkwereke. Sumbeshye ngo uragenda mu baturanyi babwenanyeye ku buriro kanze nkwereke. Sha ninde uri kubwira ngo sha? Ego yanyaye ku Aruga wanyaye ku buriri. Aruga yanyaye ku buriri. Reka nyine gusakuriza abaturanyi b'abandi. Rese uri kubasakuriza uri kuvuga ibyo bintu nyine uri kubasakuriza ari ndabikubwira. Urangurira iki kugira nyine simbivuga rero? Ninde kugurira? Urashaka kumbeshya reko. Nese ubundi Aruga yanyaye urongera ndakudira. Shyira hasi icyo gipara. Sinakwatse inkoni gitereke hariya rero. Ntabwo nyine sinajya kubivuga. Nyine urashaka ko nkukubita. Nyine rwose ubizi igiti. Rero gatereka hariya. None se ayo magambo uri kuvuga ninde wayagutumye? Ariko se ubundi wowe uranyara ku buriri warangiza ugashaka kubingereka ukeka ko najya no kwa Kosimba ariko. Kwande? Kwa mudugudu. Uzi kuri seriye se kandi agukubita. Akoro wagiraga kwiyenza umuntu ubundi. Nyine ndagukubita. Mereze ngo ni yanjye nyine. Nese gushaka kurwana nanjye? Ntabwo ndi kubishaka. Aho se ninjye ufashe gutya. Ni wowe. Gushaka oro. Usigaye umenyera ugakabya. Ngiye kumenyera. Ndikura. Nese urukunsekera uzi ngo ndi guseka nawe? Ese ndi gusekana nawe? Aka ni agaseko ko kurenzaho. Woranyara ku buriri warangiza ukanamfata mu maci. Nese ndeka nkubaze nenda wakutumye kuza ubwira abantu bose batuye muri iki gipangu ngo nasobye ku buriri. Ese si wabunyayeho ndi kubeshya? Sindi kuvuga ukuri warangiza ugashaka kumbeshya. Uri kwamamaza se? Erega nuko Orukayanyaya ku buriri. Abantu babaretse kunyinzura. Hey guys, reba prank yanjye nipangiye birangiye bari kunteza abaturanyi. Uri kubibona? Ura mwana mara ubu nabyise nipangiraga prank ngo ngakore nsohore matera none reba ibintu byose avuze ura mwana ungana kuri mwe muzi ko yavuga utugambo tungana kuriya ngibyo kunyara ngibyo kugira ikibazo nangize uko narinzi ko turi tugambo twose atuzi none reba basohotse n'ibicupa n'ibiki byose ngagiye kunteza abaturanyi ngo nasobye ku buriri. Umva mukomeze murebe ukuntu ibintu byose bigiye kugenda umva kanze nanjye mworeye nkomeze musaza ahubwo turarwana akubundi buriya BBC yabizamo mungira inama turebe ko atari bubizemo nawe nkamubwira ati reba uyu mwana w'iwanyu ukuntu ari kuntesha umutwe reba ibintu byose ari gukora nk'ubu ngubu kuko byabayeho nkayisohora ari uko wenda abantu bose twamenye ubwenge dusigaye tugira isuku ubu ari ibintu byabaye bikaba ngombwa ko nyisohora uri kubona ataba nteje abantu kuko uriya mwana ubu nari nkwiye nawe kumwicaza nkamubwira ati ku kibazo prank yanjye yabipfuye nkomeze nsaze kiriya cyane nyisaze nyiteshe umutwe umva Rekura nyine basi rekura wandetse rekura basi wari wakubitwa umuntu winyariye kuba bigomba kugenda ndekura wowe ave ave dore ubundi reka yamanutse afana itonde rero no kunyerera nanyereye reka reka mubwire itonde rero mbanze nishyuye nguko nawe wabizi mbese nawe wishyuye muri ubu se ndakwishyura fungura fungura babitonze mvaho bavuye fungura nyine wishyure kuko nawe ubizanye nyine mvaho Mwikerewe yamera neza mera neza sinongonyani mera neza cyangwa urashaka ko nongera nkagusogongeza mwe mwabaye iki ko numva urusaku rwabaye urusaku reba ukuntu kiriya cyana cyanyu kimennye amazi ubundi mwarasaze wowe na Bijuru twarasaze se ubundi ngereka ese ubu kuva kare mwari muri mu biki iby'ibiki se nese iyi matera ko mwayigaruye mu nzu nabyutse nipangira prank uri kumva ko ngiye kwandika matera nayisobye noneho ntabwo wayisobye nyisobaho se ariyo akakumbira ntabaho sori no matera iri kumunsa hano mu nzu reba se ngewe amazi bamennyeho none uri kuko amva kandi biri seriye muba muri gukora ibintu by'ubugoryi nese singereka nkubwire yabanje anerezana amagambo nyine we banza uvane iyi boro mu nzu kuko urumva already umwuka warangije kuba mubi umwuka warangije kuba mubi se aho uri kumva umwuka uri mubi hano mu nzu niyo ko mwese muba muvuga wagira kabicwa mwaravuye indimu muzi kuvuga ibyo uzi ko wagira ngo wiza kuntereza parufe imbere noneho wowe wagira ngo ni nawe wagize se reba nkawe kuntereza parufe n'imvura yanyagiye. Mvana iby'imbere. Igira ariko riterere kuri Mvana matera. iby'imbere, tereka hari ibyo utereka hariya, cyangwa nawe ubwe nimba umeze nka bijuru. Ntabwo nkamugusha ububyukanye bayita gute? Ntabwo uri kubona ko bameniyeho amazi n'ifite imbeho waretse. Nkaho uri kunyenzaho mbazi. Nga basi muvane ino matera. Ese yabaye iki iyi matera? None se aha ntisanzwe iba? Nyine turayijyana aho iba. Wowe muyihavane. Murafata matera mukayizana muri salo habaye. Nyine mbanze ijye kwikuriramo imyenda ubundi tuyihavane. Wowe yihavane. Rero mwese wagira. Wowe yihavane. Mbabarira ureke kunesha umutwe. Ibyo muba mwabyutse murimo ntabwo bindebana n'ubwo nshaka kubimenya. Wowe yihavane. Agasubira iwabo kuko umuntu asigaye afite utera. Nzi ko ubwo nako genda tutaserera. Gira man gira va mu nzira. Ubundi se ubundi reka mbaze nkubaze. Ubundi abijura murenganya. Ndamurenganya se. Urarumokera wabaye. Mokera namokereye ndiriko reka mbaze nkubaze. Namokereye he ko nawe umeze nkawe. Ko rero. Umuntu baramukoraho bakamukoraho wagira ngo wabaye nk'ingoma y'abaporoso. Muri mubiki. Umukoraho se ubundi umworaho mbaze. Ungana yumvira ibintu uje kuvuga. Wa ari wowe arabijuru mwese wajya muvuga amagambo ameze kimwe mwoye yabyukaga neraho umunwa neza wo umunwa. Nese wabyukanaga matera wabonaga ari ikariso uri kwambara. Nese iyo nyibyukanye bitwaye iki? Ko mfite ibyanjye narindi mo. Ntajya umenye ko umaze gukura. Narakuze ndabizi. Hanyuma rero vana ino boro hano. Nyimwigisha sura ko ari umuhungu bamwigisha ikinyabupfura bari. Aza nshinga ari kumbwira amagambo se nkara ari kumbwira amagambo nkara kugira bigende. Ubwo se ari wowe nawe ahubwo ninde mucinze? Umuhungu arashinga. Ariko wowe uzi ubugambo yari ari kumbwira. Atari wowe se wavuze ko wabipanze. Nese nabipanze ni ngombwa ngaze kukunshinga. Ngiye kwiborosa ngo wayisobyeho. Ibyo hari umuntu arabimubashije se ubundi yabikuye ko numva ngo ni umwana. Umwana. Hari umwana se ufite umutwe ungana kuri aho uri wabona. Uzarangare gato ire. Yakora iki? Uzi ko wasaze se? Yakora iki? Yakora iki? Uzi iyo ngozo mu ahubwo wowe uzamwoshye. Wowe uzi iyo ngozo umugire. Ugira ikintu upangamo gake ire biragukore. Uzi ko suzugura mwana. Ngo garaga iki? Wowe uzase nk'ukina. Urumva? Uzase nk'ukina. Nyine iki? Umuhereza. Umuhereza ikize. Sibundi mwese mama. Ngo umuhereza iki? Ngaho ujya ni materasi. Umunsi namugaburira ku buryo wajya kuvuga ngo umuhereze. Oya uzamugaburira ibyo n'ubundi ububyutse uza kumutandika imbere. Ni biki se namutanditse imbere? Sibundi ngaye ibintu buri kuvuga. Ubu uri kubitekereza cyangwa ubundi urwaye abaye badayimoni. Ahubwo wowe urwaye abaye batumuvuga ibyo bintu. Batumubyuka ugatirika buriya nakuriye. Nase ngere ndi mu byanjye. Ibiki? Wari uri muri gahunda yo kugira ngo akubwire icyo atekereza yakikubwiye. Ambwire se ko nari nisohokeye azina ningiye mu biki yazaga. Nyine se wazaga gutambika matera hano mu biki? Ahubwo mba namubonye mba nabonye Karibure asanze ndi Karibure afite Karibure aravuze ibyahe n'ibyahe aravuze ubugambo bwenda kumushira mu mutwe. Ukuntu nyine usoba n'ibiki byose. Biramureba se? Bitamureba se niba wabyutse umuhumuriza ibintu wumvaga bitari bugende neza. Ibaze ko nyine uhumuriza ibintu biki se namuhumuriza. Ibaze ko tujye muri noza harya bayita gute ku ishuri sinzi ukuntu babitwigishije. Umwana w'umwaka hano hariho iki ku buryo umwana w'umwaka umwe w'umuhungu wari uzi ko ku buryo yagenda hari hanze agafata ikibido n'inkoni ngo agiye kuvuga ngo rwanyeye ku buriri. None se si we wari ubiteye? Nese ubu yarebaga iyi matera akabona isobyeho. Hava mu nzira. Reba. Cyeka mbuzwa ari wowe wasobye ku buriri ukayisoba. Asobana ni. Ndetse ngenda ikigo gisoba ku buriri. Ariko ndasetse koko. Umva. Nguri iki? Ntabwo wasoba kumva. Hari ibyabugenewe. Ntabwo ngombwa ko. Ese kumbi. Ese. Ntabwo ngombwa ngo mubanze soba ku buriri. Tugenda twegure n'iriya yindi. Iye. Iri mu cyumba. Iriya se birakureba ko iri mu cyumba. Tugende nyine wowe twegure. Genda uyegure wowe ukeneye kubireba imeze smart imeze. Tugende we tujyane. Ndekura uranjyana yo bundi wowe. Tugende ariko. Ndetse hajya ukabireba wowe ushaka kubireba ngewe urabindebesha mu biki. Wajya umenya kuri umugore ugacutuza ugacisha. Ndetse sinatuje. Si amazi si rwanda rwaye. Ni amazi ariko ni ukuri ni amazi. Iyi matera sinyirara aricyo nicyo cya mbere. Nyine yegerayo. Uwiteka abizije uko ari igicuma. Ayebewe iki? Ayebewe ko iyi matera atariyo turaraho. Urara kuyihe tugende uyinyereke nyine. Iri mu cyumba. Uwanze kugenda ngo uyinyereke. Abo soro jyanye mu cyumba cyo tugende rwose. Karohoshye n'ubwenge wagira. None se nyawe urazana ibyo kunserereza ubwo nakujyana ngakugeza. Se kwemera ko usoba ari ikibazo. Ase kuba nsoba ntabwo nsoba kuri matera. Sibyo nsoba kuki? Nsoba ku byabugenewe. Ibiki? Toyi. Amava kuzimusa. Nese bayasoba kuri matera cyangwa bagomba gushyiraho ibyabugenewe umva. Ni ibiki nyine? Yego hari ishuka yabugenewe. Imeze ite? Iyo shuka bari yuzana turebe. Njye kuyasundi njye kuzana ibintu byose bikwerekura. Turi muri gahunda yo gukontorora inzu tukamenya umuhumuro wayo niba ukiri nk'uwa mbere. Inzu ihumura neza urikumva. Genda uzane. Nawe urabizi. Genda uzane. Nese ushatse ko ngengira umwanda. Genda uzane iyo shuka. Subiza ibyo nkubaje. Wa ntabwo ugira ngo turi muri gahunda yo kumva umuhumuro. None se iyo shuka urayiyobewe usibye kunesha umutwe. Wowe umva gahunda ihari. Twabwiye ko turi muri gahunda yo kumenya umuhumuro w'inzu dusigaye. Tugenda uyirebera hiri. Singiye ukanga kuza. Uzayizane hano. Aha se ndayizana nje kuyerekana. Ko ari wowe nje kuyereka vuba tujya. Nje kuyereka abijuru. Nyura imbere tugenda. Reba plaque yanjye bose bayinemo nduzi ko ari uko baje bavuga ibintu biterekeranye kandi ngene nipangiye ibintu neza none hajemo iby'amazi sine nabiteguye hajemo ibyo kuvuga ngo bari kureba isuku y'inzu nimba wagira barayiyobewe nese ubu mana yanjye wakora iki ariko abantu mbufana Oruga abakunzi banjye team Oruga mujye mwandika muri comment iri kumva mu mbwengo nakaye prank twakorera Derike kakamwemeza fresh dukoreba iyo nipangiye ngo yarari ngo kunyumva abijuru nawe yaje avuga utugambo twinshi none reba byose barabyishe akumbaye mumbwire cyakoze tureke no kuvuga yenda ngo ni ibingibi nari napanze ngo ni prank nk'abantu buriya bafite abana mu rugo buriya iyo bagiye kwinyese buraba bigeze ntabwo ibi byana biba biri kubarebuzwa cyangwa biri kumviriza mu nzu mumbaye ngiye mubwire ukuntu bigenda kuko uyu mwana uri ahangaha nawe yabyumvishije byaba ari akasamutwe utugambo twose yambwiye ngo aba yanyumvishije ndi kuvuga niba mba ndi kuvuga ibiki ngiye byananyobeye azajya yumva n'abaturanyi ngo ni Oruga unyumvire ukuntu ikintu nzanye ugomba si ubundi wowe ujagarutse kwenda iki nambara kino kintu nzanye tujye tuvugisha ukuri. Tujye tuvugisha ukuri. Usigaye ungana gutya. Nasikariso wayikuye kandi dede. Iyi nzu wayizanyemo abandi bagore. Mwana iyi kariso ntabwo ngira ikariso isa gutya. Pum izagiye yose iki gikariso ubundi nkozeho ni icyanda. Mu izina rya Yesu. Iki gikariso ni icyanda. Shadeli hano wazanye undi mukobwa. Ego.